Yes, sindagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari hivumbi mpaka tugakomezanya kugeza arangiye nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane muri aya makuru uwiteka komeza bampera umugisha aho muherereye hose ushobora kuba uri hanze y'u Rwanda cyangwa uri mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye tuguhaye ikaze ngwino tubane muri aya makuru tari hivumbi hanyuma turushaho kumenya uko isi yaramutse ndetse nuko imeze muri kino gihe twihute cyane niba mwaramaze gukanda subscribe ngaho gerageza aya makuru yasangize inshuti zawe waba ufite noneho nabo baze tujye turushaho kubana muri aya makuru atari hivumbi tubagezaho atambuka kuri Rwanda Paparazzi TV niba mwamaze kubikora yewe ndihuse cyane ngiye kubajyana mu kibuga cy'imirwano aho ngaho ni muri Ukraine narabibabwiye ejo mu makuru yandi twatangiye tubagezaho tubabwira ukuntu ingabo z'Abarusiya aho bazaniye abandi ba generale bashya yango baze bahangane n'ibitero by'ingabo z'abanya Ukraine kugira ngo banabohoze ibindi bice nyuma yaho abari bahari bari bamaze gusimburwa na mwenyewe uwo ni Putin ababwiye ati nimugerageze turebe ukuntu twahindura ibintu noneho turebe uko twabahindura tubongerera imbaraga izindi mbaraga Putin ku itegeko ryo vuba yabikoze vuba ahita ahinduranya abasirikare ndetse arabatwara ejo rero nibwo twabagezaga inkuru twari twamaze kumenya yuko haje abandi basirikare ngeze ubwo rero baje mu bice byinshi bya Ukraine byari birimo ibirindiro by'ingabo z'Abarusiya byatangiye kubonekamo intambara imwe ikomeye narababwiye ko hari umusirikare hari umujenerali bahaye igice cya Militipolo ndetse ni mu bice bya Kherson ndetse na Mykolaiv ahangaha rero batangiye kwataka uyu munsi batangiye kwataka Kherson Kersone bayatatse bushyashya ingabo mu buryo bayatatsemo baturutse hirya cyane uturutse hirya muri Militipolo ugasa n'ushaka guca hagati ya Mykolaiv ndetse n'ahandi nuno mugezi wa Dnipa noneho barambuka bareba ukuntu bashaka kwerekeza Kersone ahangaha rero hari harimo inzira isanzwe itari n'inzira ya kaburimbo nk'uko turi kubibona ni inzira isanzwe y'ibitaka baciyemo ariko mukuza baje bitwaje ibirwanisho bimwe bikakaye cyane amatanka ya zaburende akabakaba 35 yaje akurikiranye aje hano muri Kherson ndetse ntabwo ari ibyo gusa bari banaherekejwe n'amadrone yabo atatu nibwo noneho twabona yuko abarusiya nabo noneho batangiye kuzanamo drone bari bafite na drone eshatu nazo zari zije gusandaza no gukubita ingabo z'abanya Ukraine nyuma mukuza ahangaha baje bagwa murambushi y'ingabo z'abanya Ukraine zifite bariyeri aha hafi no kuri uyu mugezi wa Dnipa ndetse hari ahangaha ni naho hari n'ibiraro abanya Ukraine bagiye bacagagura badashaka ko abarusiya bazongera kuhaca ahangaha rero bageze aho bahise bahagarara bamaze kugwa murambushi y'ingabo z'abanya Ukraine mu kuhagera rwahise rwambikana hagana mu masaha 2:00 za mu gitondo nibwo tubona ko aribwo bari batangiye gusakirana batangiye kurwana abarusiya barwanaga bari gushaka kugira ngo bambuke uyu mugezi wa Dnipa noneho babashe kuba noneho byaborohera byihuse kuba batangira kwinjira muri uyu mugi wa Kherson ahangaha rero byagoranye cyane niho barwaniye bararwana rwose hafi amasaha 3 barimo barasana kugeza ubwo ingabo z'abanya Ukraine za kubiswe igicuro zihita zisubizwa inyuma noneho ingabo z'Abarusiya zahise zambuka uyu mugezi wa Dnipa noneho zimaze kuwambuka ariko mu kuwambuka ntabwo bambukanyije ibifaro ahubwo bo bambutse n'abasirikare barwanira ku butaka bisanzwe noneho ibi bifaro byo bisigara hakurya ya Dnipa nkuko tubikesha iki kinyamakuru Global cyabivugaga kiba kibereye aho muri Ukraine arava noneho bamaze kuhambuka nibwo bahise abanya Ukraine bamaze kuba kubita babasubije inyuma nibwo basubiye inyuma ngira ngo bari bamaze kumenya ko batewe n'ingabo noneho zidasanzwe z'Abarusiya noneho barabakurikira bakomeza barwana nabo bakomeza barasana nabo ku bundi buryo ku buryo wabonaga
nkaho bari bari kurwanira hafi kuri uyu mugezi wa Dinepa uvuyeho ujya muri Kherson mu mugi hari ibirometero bitari byinshi nka 15 cyangwa hase 14 rero niho naho ngaho bari barimo bararwanira umva ikintu cyabaye drone zaje nazo zitangira kurasa ku banya Ukraine abanya Ukraine barashe drone ebyiri barazimanura hasigara kamwe akandi kamwe bahita bagahindurira icyerekezo gasubira inyuma aha ngaha rero niho hakomeje kuguma hari imirwano kugeza ubwo abanya Ukraine basubiye inyuma babona bakomeje kwatakwa abarusiya nawe ari kubakomeza kwa advancinga bigira imbere ariko nanone ahantu bacaga niba wabyumvise neza nakubwiye ko bacaga ku mugezi wa Dinepa kandi hari ibiraro abanya Ukraine bagiye bacagagura rero kugira ngo ibifaru babure ukuntu bashobora kubyambutsa uyu mugezi nuko babonaga yuko ibiraro bihari bidakomeye cyane bashoboraga kubicishaho izi modoka zabo z'ibifaru zikaba zishobora kwisanga zaguye muri uyu mugezi wa Dinepa rero kugeza ubwo bahise babizihorera hakurya y'umugezi ariko bambuka n'amaguru n'ibikoresho byabo nibwo bahite batangira kurwana n'aba banya Ukraine ariko bamaze kuhagera bahise barwana n'abanya Ukraine ndetse banabakubita n'incuro basubiza inyuma cyane na drone nibwo zahitaga ziza kugira ngo zize zibafashe kugeza ubu rero intambara irahari nk'uko muri kubyumva intambara yakomeje ikinyamakuru kikomeza kivuga yuko nubwo bakomeje kurwana ntabwo abanya Ukraine barabasha kongera gusubiza ingabo z'abarusiya imbere aho bamaze kubambukana bagahita bambuka umugezi wa Dinepa ariko noneho bagahita binjira hano hafi mu birometero 15 waho bari no kugera neza mu murwa wa Kherson niho barimo bararwanira amasaso ni menshi arimo aracicikana nubwo mu kinyamakuru Global kidatangaza neza umubare w'abasirikare baba bakomeretsa aha ahubwo kivuga ko muri bano basirikare ba Ukraine hakomeretsemo abasirikare 5 ndetse numwe agahita hasiga ubuzima noneho rero ku ruhande rw'aba Rusiya bo nta kintu berekana habe numwe bishoboka ko bo bakiri mutaraga ahubwo bakomeje gukomeza bahata igiti ingabo z'abanya Ukraine nkuko bimeze nkuko turi kubibona hano mu kinyamakuru Rusiya niyo yari ifite uyu murji wa Kherson mu minsi yashize ari nabo bari bawufite mu biganza byabo kumara amezi menshi cyane ndetse bari banariho banategura n'ibintu bimeze nk'amatora byo kugira ngo bazishirireho abayobozi babo ibi rero nubwo byakomeje kuba nubwo bari babiteguye umugabo witwa Zelensky yari yamaze kubimenya ari nabwo yatangiraga gutegura ibitero byo byasimusiga ndetse byakaraha butaka kugira ngo abigabe hano kuri Kherson ntibyatinze ijoro babivugiyemo ko bagomba gutera Kherson bahise bayitera noneho mu kuyitera batangira kurwana n'abarusi ariko bigaragara ko abarusiya basaga n'abaguweho gitumo ndetse cyane abanya Ukraine bafashwa na zino mbunda zabo zitwa za Imar bahawe n'abanyamerika nizo zakomeje kuzengereza cyane ingabo z'abarusiya ibi nagiye mbibabwira kenshi mbabwira ko izi mbunda za Imar nubwo abanyamerika bazibahaye ariko zifite icyo zagiye zifasha cyane ingabo z'abanya Ukraine rero kugeza ubu ubwo barimo barabakubita bashaka kubinjirana muri Kherson ruracyambikanye yenda mu masaha ari buze gukurikira nanjye ndabamari ndaza kuba ndi kubikurikirana ndebe niba koko mu birometero 15 abarusiya bari kugira ngo babe bamaze kwinjira muri uyu mugi wa Kherson wibuke ko ari ingabo nshya n'imbaraga nshya bazanye kugira ngo barebe uburyo bashobora guhita bongera bakisubiza hano Kherson nakubwiye kenshi ko Kherson abarusiya batayifite byazabagora cyane no kugera ku ntego zabo kuko Kherson nihuza ahantu henshi cyane nihuza umuhanda woroshye ushobora kuba wanyuramo ukagera Kiev ndetse ni nawo muhani ho hantu horoshye cyane guhuza Crimea ndetse na Kherson kuba ushobora kuva Crimea uzanye imbundu ukazingukiriza Kherson ukaba ushobora kuba wahangana na adui fresh niyo mpamvu abanya Ukraine barwanaga cyane kugira ngo Kherson babarebe ukuntu bayisubiza bafungira ya mihanda iva muri Crimea ibiza hano muri Kherson rero muri ino minsi bamaze iminsi aribo bari kuwa kontrola
kugeza ubu nibwo abarusiya babonye imbaraga nshyashya zo kugira ngo barebe ukuntu bashobora kongera kuba bari kuhagarura kuba kuhisubiza nk'uko nabibabwiye jyewe ndahari gatanu kuri gatanu ndaza gukomeza mbakurikiranira aya makuru ya Kherson gusa imirwano iracyakomeje ariko abarusiya nibo bamaze kwadivasinga barimo bahondagura abanya Ukraine witeka guhezagire